Amakuru y'iraswa ry'ibi bisambo bibiri byarasiwe ku rugabano rw'umurenge wa Jabana n'umurenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo yamenyekanye mu gitondo cyo kuri iki cyumweru tariki 15 z'ukwa gatanu 2022, aho bino bisambo byasanganywe intwaro gakondo zirimo umuhoro ndetse n'ibyuma n'umukasi, ngo nyuma yo kushaka kurwanya inzego z'umutekano bakabavuza urusasu. Abaturage bishimiye igikorwa cyakozwe n'inzego z'umutekano, ngo kuko n'ubusanzwe umutekano waha warugerewe. Aho bari abandi batinye bazongera wenda nyuma haciyemo igihe. Iki gikorwa ni cyiza cyane, kuko naho bari bizajya abandi bacika intege kuko ibyo bakora atari byiza. Ubujura byaterwa n'uko ari inzara. Inzara kubera ibintu byariyongereye, uragenda wakorera igihumbi nimba ufite umuryango ukabona ibintu byo guhaha ntabwo bivamo. Ariko hari n'ab'ingeso ba kera baba bararambiranye nko mu magereza nk'uru, hari n'igihe ruba ari urutonde rw'abantu baba baratanzwe barambiranye gufungwa mu magereza. Icyo nabasaba ni uko nyine yenda bakwishyira hamwe bagatuza bakajya bakora ibyo bashaka, bagakora imirimo y'abandi nk'iy'amaboko, ariko bakajya bareka kwambura abantu ngo banabice. Ibintu nk'ibingibi bibayeho bakarasa abantu bagapfa, umva ubuzima bw'abaturage baba batakariye, n'abandi bashaka kubyishyiramo ibintu nk'ibyo ngibyo bagomba kubihagarika, kuko nabo mu minsi mike bashobora kubapfira. Kwishora muri ubu buzima mbona biterwa n'iki se? Ntekereza ko biterwa n'ibintu byinshi. Hari ibibazo byo mu mutwe, hari ubukene bukabije, hari n'ababigize ingeso n'ibiyobyabwenge, nabyo bishobora kuba bigiramo uruhare. Ikindi ntabwo wamenya niba babirashe byirukanka cyangwa biri kubarwanya. Gusa umwanzuro ngiye mbona ukwiriye ni uko bazajya babishyikiriza ubutabera bigakatirwa imanza bakabijyana bakajya ku rugororo. Uwo mbonye mugiye ndamuzi, kuko n'ubundi batsinda ari hatuzengereje yitwa Mujura. Ntabwo nzi izina rye, ariko igihe asanzwe muzi namubonaga uko nguko wagenda. Icyitwa Umujura ni agahinda, kuko nawe iyo aje kukwambura se ugira ngo harimo wakugiriramo, nta miyaga agomba guhita aguhitana nawe. Urumva ibintu mwakoze rero ni uburyohe. Ahubwo mujye mwama muducungira umutekano nk'uku nguku. Abantu bajya bahanyura bakabafata bakabambura. Ubwo rero rwose ikintu mwakoze ni ukuri, ahubwo mukomerezeho. Umutekano wa hano ni ibibazo, bafata abantu bakabica, bamara kubica bakabajyana ari mu ishyamba bakabamanika mu biti, abaturage bakabonamo bamanitse mu biti. Ibisambo biri hano mbese byibana ikoranabuhanga. Mwakoze neza cyane, Imana ibahe umugisha. Ubwo yenda byamara kabiri abantu bafite amahoro, ubwo mugerageze mukomeze. Mukomeze kuko ntabwo ari bariya bonyine, n'ubundi hari n'abandi. Amakuru y'iraswa ry'ibisambo yaje gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gisozi, Musa Sangohi Providence, aho yagize ati: bariya bari basanzwe baba kuri lisite y'ibisambo n'ubundi bashakishwaga, ariko ntabwo uriya munsi twari tuzi ko bari bwibe nyine. Ni uko baje kwiba nyine nk'uko basanzwe bajya biba, bagahura n'inzego z'umutekano bagatangira kuzirwanya. Rero niyo mpamvu bahasize ubuzima. Abo hariya twari tumaze iminsi twashikarije umutekano, kuko hari hamaze igihe havugwa ko bambura abantu, bategera abantu bakabambura amasakoshi, amatelefone, urwego nabo rero bafatiwe mu cyuho. Aha kandi yaboneho gusaba abaturage gutangira amakuru ku gihe ku bantu babonye badasanzwe bamenyereye, kugira ngo habe habasha gukurikiranwa imyitwarire y'aho bavuye n'ikibagenza. Abaturage icyo basabwa ni ugufatanye mu kurinda umutekano, cyane cyane mu gutanga amakuru. Gutanga amakuru y'umuntu babona muri karitsiye iwabo bakekwa ko ashobora kuba yiba, bagatanga amakuru, abantu bagatangira ubugenzuzi, bakabatangira kureba neza uwo muntu koko imyitwarire ye, imikorere ye. Iyo amakuru yatangiwe ku gihe, hari igihe abajura bafatwa, ariko iyo babahishiriye ntabwo natwe tumenya amakuru kugira ngo bakunde uko babona uko bafatwa. Nyuma y'iraswa ry'ibi bisambo byaje kwerekwa abaturage, imodoka ya polisi ishinzwe gutwara imirambo yahise ibitwara ku bitaro Kacyiru, mu gihe urwego rw'ubugenzacyaha RIB bwari bugikomeje igikorwa cy'iperereza, dore ko umwe mu basore bakekwaho kuba ibisambo yari yamaze gutabwa muri yombi we akiri muzima, agatwarwa n'imodoka y'isuku n'umutekano y'uyu murenge wa Gisozi. BTN TV mu murenge wa Gisozi wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi.
Ari ku isaha y'isatatu muri iki gitondo cyo kuri uyu wa mbere nibwo uwitwa Kwizera Bosco warutwaye imodoka ifite plaque RAD 191 U yamanukaga ava ahitwa kwa Gakire aho yaravuye kugemura inyama iyi modoka yaratwaye ikaza kubura feri ikamanuka ikagonga uwitwa Uwimana Jean Claude ikamuca akaguru uyu Uwimana Jean Claude tumusanga ahantu yararyamye yabwiye BTN TV uko byamugendekeye ndetse agira n'icyifuzo atanga tutaguye yabuze feri magaze hano ku ruhande azite ngombe iri hari yahijya nagatayi hatu kari hari yari umuntu yitwaye na telefone bayinyibye ninde wayibye se nikore imanuka sinzu wayitwahe na inatayi ubwenge ndifuza ko bambuza bakama n'indishyire bakuntu mutu yanjye baye nagari yanjye narayifatanye nayimaze ibyumweru bibiri mu Rwanda none ndere kuguru kuracitse. Aba bagenzi nabo batubwiye ko iyo hataba ubuhanga bw'uyu mushoferi warutwaye imodoka ngo ahubwiye imodoka iba yamaze abantu benshi kuko uburyo yanayikasemo byonyine ngo ni ubuhanga bukomeye nyine imodoka iturutse ruguru y'inyama yayo abura feri aragara arwana nayo araza ahita byo nabonye uburyo bw'imanuka imodoka iturutse haruguru ivuye gutanga inyama hano haruguru iramanuka igeze hari yayibura feri ukubura feri tuvuze indurunga abantu bave mu nzira ibashije guhutaza umudamu wari hano imbere ya kamera umushoferi sinzi ukuntu ahise yibusanya imodoka nawe abikurikirana neza kuko gusanga umumotari arimo akoresha moto biramuhutaje yikubita hasi ihita imunyura hejuru ku maguru amaguru aravunika. SSP Irere Irene nawe ahamya iby'iyi mpanuka ari naho ahera agira inama avuga ko aba bantu baba bahagaze ndetse n'abaparika ahantu habi nk'aha ngaba hacucumuka bakwiye kubyirinda kuko hashobora kuzateza izindi mpanuka ndetse anasaba abashoferi muri rusange kuzajya bagenzura ibinyabiziga byabo mbere y'uko bajya gutwara cyangwa nyuma bamaze gutwara. Urakoze ni impanuka yabereye mu karere ka Gasabo murenge wa Gisozi mu kagari ka Musengero mu mudugudu wa Rurembo yabaye ahagana saa tatu uri imodoka Toyota Hilux ubundi isanzwe itwara inyama ifite plaque RAD 191 U yakoze impanuka yitwawe na Kwizera Bosco igeze mu muhanda igonga umumotari warimo akoresha moto ye witwa Uwimana Jean Claude agonga umudamu witwa Umuhoza Jean bose bakomeretse umumotari ajyanwa CHUK hanyuma uriya mudamu ajyanwa ku bitaro bya Nyarugenge. Ubutumwa rero duha abantu ni uko duhereye nko ku bashoferi bariya abantu batwara cyane cyane imizigo turabasaba yuko bajya bashaka umwanya wo kuruhuka uhagije tubasaba ni uko basuzumisha nyine ibinyabiziga byabo mu kigo cyabugenewe n'igihe cyose bibaye ngombwa bumva hari akantu katagenda ku binyabiziga byabo kandi tugira icyo dusaba na ahantu hari risiki babona yuko hari risiki ni uko tutazajya bahicucika ubwo nashaka kuvuga ahantu ugapanga nka kariya ahantu hari mu ihuriro ry'imihanda ugasanga hari amamoto ahaparitse cyangwa se abatwara amagare cyangwa se hari n'abadamu wenda barimo bacururiza imbuto n'ibindi ku nguko dukunze kubibona ntabwo ari byiza yuko bafata risiki yo gukorera akitivite ahantu hajya hashobora kuguteza impanuka aho ngaho mu ihuriro ry'imihanda cyangwa amasangano y'imihanda. Uyu Uwimana Jean Claude we wagonzwe n'iyi modoka yahise ajyanwa ku bitaro bya CHUK mu gihe uyu mudamu nawe wari wagonzwe n'iyi modoka ariko agakomereka mu buryo bworoheje nawe bamujyanye ku bitaro bya Nyarugenge. Jean Jehami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.